Ako man boy, ibintu ubuzanye, ibintu byo kuzana amarangamutima mu kazi, biriya bintu ntabwo ari byo. Niba ushikuje umukobwa telefone, ugomba kuyimucuruza ukayitwara. Ntabwo byongera, man, ntabwo byongera. Biriya bintu mu kazi kanjye, nahita mwirukana muri kampani yanjye, I swear. Telefone, niba ushikuje umuntu telefone, ni ngombwa ngo uyitware. Nta bintu byo kuzana amarangamutima mu kazi. Kariya kana nabonaga ari keza. Ariko ubundi Reka niyo umuntu aba Abasani, mumeze mute? Mumeze neza? Turiho Tangire deal ya Bimeze bite? Tugenda hariya hirya rero, hariya hirya amabonye deal, deal, deal ya danje. Ngaho se turabure, man, ujya Hari ahantu tugiye ibigori, ibigori bireze cyane cyane cyane. Bingana gute? Ni binini, ni binini. Ahubwo mwebwe muze tugende, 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 twagiye. Tugende, ibyo bigori ujya kubitera. Ibi ngibi wabibonye, ibi ngibi nibyo kandi niba iwanyu kimwe baratera, iby'iwanyu kimwe baratera bitatu bitatu, kimwe ikigori kimwe ni bitatu. Icya dani urakibona, urakibona. Ahubwo reka nkwereke n'iby'iwanyu ibigori ngiye kubyiba ku buryo ni uko ubyiba ku buryo kimwe bazajya bakiduha bitatu bitatu, kimwe ikigori kimwe ni bitatu. Turakize sha, turakize kingana. Reba uno murima wose, uyu murima wose wose tuzawumama, uyu murima wose, iyi myumbati tumuhagarike. Kambanze nyare, man, kambanze nyare, kambanze nyare. Ibigori Twagiye. Tumaze tujye kota, twumve ko ari neza. Wa mugani. Ntabwo. Reka tukwereke umuntu watujyanye, tugiye kukwereka umuntu watujyanye. Ngaho tugende, turakwereka umuntu watujyanye, ariko tubabarire. Abaraye. Uriya musenzi yari atwishe umwana, wabonye ikivuvu yarekuraga. Ubwo se byagenze bimeze bite, man? Bimeze bite? Aho umutwe yaragenda, wowe ntabwo uzi umutwe man, mwebwe mwadukore. Ese cyagiye ko nagiye kunyara, nagaruka nkababura, byagenze? Uzi umuntu badukubise? Uyu mubyeyi wese usanga arasuze, ntabwo uzi umuntu badukoreye. Yarabafashe yaradukatiye, yaradukatiye, man, yari afite inkoni. Njye narahokotse, nahise njya kunyara. Ntabwo wabyumva sha, ntabwo wabyumva. Ntabwo wabyumva. Noneho twagiye kurana wa mujeni wa wundi nyine ufite ibigori hirya, ngo tumubwiye ko ari ibyo yashaka. Baradukatanye twese, noneho baramufashe, ibintu bamukoreye do ni amateka. Njyewe naragarutse nje kubareba ngo tujye kubyotsa, ndababura. Nari nabonye n'umukiriya uzajya ubigura. Uramufite? Umukiriya arahari. Ariko reka dusubire. Dusubire. Dusubire.